jeu ya contact, ugumye kuguma kurwana kandi ufite amanota. Niba bamaze kubona amanota, wakakwiye kujera ugakontrataka cyangwa ukataka bibaye ngombwa, kuko ushobora kugenda ugira ayo ma contact. Hari ahantu twe tugikina ushobora kugera no kuri demi finale bikakunanira kuyikina kubera contact wagize, bikakunanira neza neza, ukabandona ukava mu kibuga kandi watsinze. Ibi rero ni ikintu abana bagomba kwiga, bakiga kujera amanota yabo. Hari nk'umwana w'u Rwanda hano witwa Theo, yatsinze amanota, différence y'amanota 4, yagize différence y'amanota 4, barayamwishyura yose kugeza bamushyizemo n'irya gatanu. Bigaragara ko abana bari excited, abana barashaka kugongana, barashaka kujya gute, ariko ya mentale yabo iracyari hasi, ariyo ya esprit aba Egyptien barusha abantu bose. N'iriya monde y'Abarabu ni esprit ya compétition n'ububandi muri compétition, aragukoresha n'amakosa ugasanga aragutsinze kandi wamurushaga n'amanota, ariko ugasanga agutsindiye ku du faute technique. Bisaba ko n'aba bana bacu bakwiye kwiga not only mu kibuga, bakamenya na théorie, bakamenya amategeko ya compétition, kugira ngo ushobora kwempoza umuntu amategeko, cyangwa se nka bimwe navugaga, ushobora kuba usigaranye amasegonda, umuntu yakwataka ukanirukanka, ukigendera, ukisohokera, kubera ko icyo bari bugukorere baraguhana, ariko ya minota igenda. Baraguhana rwose, uragaruka bakakwavertisa, icyo ni igikosa, washaka ugakora ikindi, kuko ikindi naho bakakwavertisa. Uri gucungana n'amakosa, ukikorera nk'amakosa nk'atatu, iminota yawe ikaba irashize, ugahita utwara umudari wawe kandi utahondanye n'umuntu. Uko rero ako kantu k'aka mentale niko bakwiye kubakiritivamo cyane. Naho ubundi gukina barabizi, bamaze kumenyera amarushanwa, bafite isura y'akazi barayifite, ariko ako kantu ka mentale ko kutumva valeur y'umudari, ko kutumva uburemere bw'umudari, ko kutagira amahane mu kibuga, gatuma hari ikintu tukimisinga mu marushanwa nk'aya. Aya aba nabo aracyabonamo ni Umunyamisiri hariya ukomeza kugenda ahatana. Nibyo, ni catégorie y'ibiro 59 ndetse na munsi yabyo, nibo barimo bagenda bahatana. Aha. Aba nabo bigaragara ko uriya musore afite ni muremure, we ni muremure, Sise Mohamed Bashir, bigaragara ko ari muremure. Ni muremure, kandi burya abantu barebare rero, kwa kundi hari nka match n'ubundi bushize twabonye, abantu barebare biragorana cyane kubajera iyo udafite amaguru arambuye. Akenshi bakunze kuba bakoresha amaguru cyane abantu barebare. Abantu barebare rero, nk'iyi match turaza kureba, ushobora gusanga bose baba barwana no gukoresha amaguru, kuko ariyo atanga amanota menshi. Ubona ko bari barahubagurika cyane n'amaguru. Gukoresha rero amaguru cyane n'undi ari mu maguru birabayiha, ubona ari iki match kibishye, kuko nta muntu uba uri bwegere undi. Kugira ngo utere umuntu akaguru bisaba ko umuha distance yo kuzamuriramo akaguru, noneho n'undi nawe yajya kuzamura amaguru ukabona ni ibintu bibishye. Ariko uyu Mwejibisiye yamaze kubona ko uyu wa bleu, uyu awo arimo akinisha cyane amaguru, noneho ari kugera gute, urabona ko ahita amwegera, arahita amwegera directement. Uko aje we arahita yavansa akamwegera kugira ngo amwempoze ku bipfunsi, kuko niho ari bukure amanota, ko umuntu uzamura amaguru n'undi uyazamuye nta kintu, nta nota ryaza kubonekamo. Déjà umu Egyptien yamaze kumutsinda amanota 2, biragaragara hariya. Kuko azi neza ko ku byerekeranye n'amaguru ntago yamushobora. Ntabwo yamushobora, yamaze kubona ko umuntu ari ku maguru icyo ari kumukorera. Rero we uko yatatse, ubwo ko bavuze ngo attaque, arahita amwegera, undi akajya kurwana no guhunga azamura amaguru, agahita akubitirwamo ibipfunsi, agahita akubitirwamo ibipfunsi. Ni ukuvuga ko rero uyu muntu, uyu uriya Musenegare, agomba kumanura amaguru nawe. Ahantu yashobokana n'uyu mu Egyptien nta kundi ni ukumanura, bakajya amaboko ku yandi, ho bishobora gutanga ikintu. Ariko urabona ko igituma ari gukubitwa n'iki ni amaguru cyane. Aragura umutipe akamukurura, yamukurura agahita amukubita igipfunsi kikajyamo, kuko undi araba yanamutesheje équilibre, abroka iriya migeri kugira ngo agarure équilibre, akajya kugarura équilibre yakubiswe déjà. Kandi urabona hasigaye amasegonda 40 na hafi nangahe. Urabona we arajyana amaguru gusa. Noneho undi kuko yamushyizemo urabona ko. Kuko yamaze kumushyiramo différence, yamaze kumutsinda akanota. Icyo asigaye noneho aramujenesha ya maguru nawe. Noneho undi arazamura amaguru, undi ayazamure, none ugasanga bibaye akatogo. Birahurira hagati. Birahurira hagati. Umwe ubona ko ariyo système yahise agira kugira ngo uzamura amaguru, undi azamura ibiguru, bikagenda bihurira aho hagati, bikaba akaduruvayo, nta nota ribonekemo. Undi arimo arajera. Aba batipe bakinisha ubwenge bwinshi cyane, bakinisha ubwenge cyane. Ngo biraguma hariya iminota igenda ishira. Biraguma hari reba, wabibonye, amaguru ku yandi, urazamura, undi azamura, azamura, undi azamura. Birasaba ko uyu Musenegare areka ibyo arimo by'amaguru. Buriya ageretse amaguru akinjira, nta kintu kiri buvemo hariya, nta kintu gishobora kuvamo, kuko umutipe yamaze kumubona ko ibyo ari gukoresha ari amaguru, undi nawe azamura amaguru, amaguru akajena andi maguru, bikaza no kuvamo n'amakosa. Aha. Abatipe ni abahanga cyane. Tayari ikigaragara ni uko yatsinzwe déjà, yamaze gutsindwa kubera umutipe yamumenye. Aba batipe bazi kwigana. The winner is Urabona ko aramutsinze tayari, aramutsinze. Yagiye akora timing ye neza, abasha kujera iminota ye neza. Ariko uriya Musenegale ntago yagiye ashyiramo akantu k'akenge. Akenge kabaye gake. Uyu mutipe yamurushije icyo. Aba Barabu maze kuremarika kindi baba bafite betidiya jeu ya adversaire, bakina en fonction y'uko adversaire ari gukina. Ntabwo bakina nk'uko babitekereje gusa.